Sida ntago tukiyifata nk'ingwara itinyitse kubera ubu ngubu isigaye yaracitse n'indege. Ubwo rero ahubwo ikiza niho yari ifite ubukana. Ni bamwe mu rubyiruko rwo mu karere ka Rubavu bavuga uko bafata sida muri iki gihe n'icyo babona cyakorwa mu gukomeza kuyirinda. Nuko bagira nyine bakakora ubuvugizi bakavugira abantu muri urubyiruko muri rusange bakarushaho nyine kwipimisha cyangwa kumenya uko bahagaze mu buzima bwabo. Nk'urugero bakajya nko mu bigo by'amashuri akaba ibyo bajya bigishamo cyane kuko niho hateranira urubyiruko rwinshi. Sida iteye ubwoba kuko ni indwara urwara ntukire. Gusambana ntabwo wabuza abantu gusambana, ariko hari uburyo bwo kwirinda kugira ngo utaza kwandura sida. Njyewe bitewe n'uburaya nkora tugomba kujya twikingira tugakoresha agakingirizo. Gusa hari bamwe mu rubyiruko bakirenze icyorezo cya sida, dore ko bivugira ko batayitinya ahubwo bayifata nk'indwara nk'izindi. Indwara nk'izindi twayifashe nk'indwara nk'uko umuntu agora malariya. Sida ntago tukiyifata nk'indwara itinyitse kubera ubu ngubu isigaye yaracitse n'indege. Ubwo rero ahubwo ikiza niho yari ifite ubukana, naho ubu ngubu nta bukana igifite. Umwana w'umukobwa atinya gutwara inda kurusha uko yafata sida. Minisitiri w'ubuzima Dr. Sabin Nsanzimana yaburiye abagikirenze icyorezo cya sida, abibutsa ko igihe hari kandi yica, abasaba gukurikiza amabwiriza yose yashyizweho yo kuyirinda. Yavuze ko hari abantu bacyandura virusi itera sida ku munsi, aho tubarura abantu bagera ku 9 buri munsi bandura virusi itera sida bushya. Ku munsi umwe batari bayifite bukagera nimugoroba abantu 9 bayanduye bashya. Ni ikintu kigihangayikishije. Ntekereza ko umubare uri buze kudufasha twese gusubira inyuma abo ngabo kubera iki bacyandura buri munsi, cyangwa abahitanwa nayo buri munsi nabo twavuze bagera kuri 7 bahitanwa nayo buri munsi. Abagipfa abenshi nuko baba baratinze kubimenya, ibyuririzi bikaza noneho akaba aribwo ajya gufata imiti. Minisitiri Dr. Nsanzimana yagira inama abaturage yo gutinyuka bakipimisha sida kugira ngo bamenye uko ubuzima bwabo buhagaze hakiri kare, batazajya mu mubare w'abihitana cyangwa bayikwirakwiza mu gihugu. Kurwanya icyorezo cya sida ni uruhare rwa buri wese. Buri wese uri aha ngaha agenda afite icyo yakora kugira ngo sida aho atuye cyangwa nawe ubwe itazamuturukaho ijya ku bandi. Kuko iyo yamaze kuyandura ntabwo yikiza burundu, ubwo ni ukubana nayo tugahangana nayo n'ibindi bibazo bijyana nayo. Buri mwaka tariki ya mbere Ukuboza, isi yose yizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida. Kuri iyi nshuro hawe insanganyamatsiko igira iti: kurandura sida ni inshingano zanjye. Ni mu gihe u Rwanda rukomeje kuza imbere mu gufasha abanduye sida kubona imiti no kubarinda ingaruka zayo, ibituma ruza ku isonga mu kuyikumira. Aho kugeza ubu abayifite mu Rwanda barenga 230,000, naho ku isi yose abamaze kumenyekana bayanduye ni 39,000,000. Prudence Kwizera, Radio Salus.